Yesu nashimwe bene data ufite z'umusaraba dusangiye urugendo rwo kwizera gushima imana ku bwanyu mwese kuko imana ari nziza kandi imana tuvuga turayizi ntabwo dushakisha ntitubaririza ntabwo dukabakaba imana turayizi nayo iratuzi ntabwo tushakisha rwose tumaze iminsi turebera hamwe ko dukeneye umwuka wera mu buzima bwacu bwa gikristo kubera ko nizo mbaraga zidufasha gushyira mu bikorwa ibyo twemera twabonye ko ibintu twemera ari byinshi kabyo twemera nibyo nokuri kinamaze kubona rero gikomeye cyakomere na Petero nko twabibonye tiyigeze yemera ko afite ikibazo we yibiraga ko kuba yarabanye na Yesu kandi ntaho Yesu yigeze yatabatajyanye ibyo ngibyo bihagije ndetse witegereje usanga Petero arifuzaga guhita ajya kuvuga ubutumwa atagombye kugira imbaraga nkuko abantu benshi babikora uyu munsi abantu benshi basha kujya kuvuga ubutumwa ngo afite umuhamagaro ariko ugasanga ibyo Petero yarabuze nabyo nabone ibyo babuze njya ndeba abiga amashuri ya Bibiliya benshi umuntu amara imyaka myinshi yiga icumi kandi akaza afite ubumenyi n'ubuhanga ariko ugasanga ibyo yize ntiyabibasha kubishyira mu bikorwa kandi ari byo kandi ari ukuri kandi ababyemera ikibazo dufite rero nuko tutemera intege nke zacu ariko muri inyigisho ya Petero twizemo ko Petero yari afite ibintu byinshi azi kuri Yesu ndetse azi Yesu cyane ndetse yaranamubwiye ati niyo abandi bose bakuvaho ngenza kugumaho ariko byarangiye bimunaniye icyatumye bimunanira icyo gituma n'abantu uyu munsi bibananira ni ukubura imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo umuntu yemera ariko nakundiye Yesu rero nanone Yesu nakimukundiye namukundiye ko azi intege nke zacu kiki ndakimukundira cyane azi intege nke zanjye hari iz'abantu bazi n'izo batazi n'izo niyiziho ariko urusha abandi kuzimenya ni Yesu reka nazimenye kuko ari uzitwambura Yesu atwambura intege nke akatwambika imbaraga noze soma rero muri Yohana 21 umurongo wa 17 nsanga Petero nyuma yo kunanirwa guhamya Yesu ndetse no gutsindwa hari ikintu Petero yakoze cyo kuvuga ngo reka mbive mu burundu ngwe birangire urebye Petero asa nkaho yatsinzwe pe yatsinzwe cyane no gukurikira Yesu ariko akumva ko arusha abantu ubutwari atsindwa no kumuherekeza ariko biramunanira atsindwa no kuba yariyemeje ibyo arusha abandi agaragara ko ari umunyantege kurusha abandi ikikomeye anafata inzira asubira inyuma n'abandi bose baramukurikira ni nko kushaka nko kuvuga mu yandi magambo ngo ibyo twemeraga burya ntabyo wa Yesu twakurikiraga ntawe uhari urumva ko twabonye ko Yesu rero yatumye intumwa ze abamubonye mbere amaze kuzuka ati mugende mubwira abantu ko nazutse na Petero mumubwire kuki Petero bamubwiye ko Yesu yazutse ku gitiki ni ukumubwira ngo Pete ngo burya ndiho ndi muzima gushima imana gikomeye uyu munsi nuko Petero amaze guhabwa imbaraga atongeye kugwa buri impamvu tugwagwana
hari urwego rw'imbaraga tudafite. Intumwa za Yesu uretse Yuda wimanitse ntabwo zongeye gusubira inyuma. Reka nsome ko handitse muri Bibiliya Yesu yihanisha Petero. Reka nsome 21 muri Yohana 17. Amubaza uwa gatatu ati, Simoni mwene Yona urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda, nuko aramusubiza ati, Mwami umenya byose, uzi kandi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Nukuri nukuri ndakubwira yuko ukiri umusore wikenyezaga ukajya aho ushaka hose, ariko nusaza uzarambura amaboko unda gukenyeze kujyana aho udashaka. Cyatumye avuga atyo nukurekana urupfu azubahisha Imana. Amaze kuvuga atyo aramubwira ati, nkurikira. Aya magambo avuze iki? Yesu Petero amubonagamo uwagira imbaraga, wakwamburwa intege nke akambikwa imbaraga. Mpamvu rero uko Petero yihakanye Yesu gatatu, ni nako Yesu yamwiretse gatatu, cyangwa se yamusobanuriye gatatu. Iramubwiye ngo Petero urankunda? Petero ntamenye ari kumubwira ati ndagukunda Mwami, kandi Petero ntiyabeshyaga, yaramukundaga. Nawe ukunda Imana ariko ntabwo wabishobora. Ukunda Imana nayo izi kuyikunda, ariko uyikunda nka Petero. Yesu ati, se urankunda Pete? Petero ati ndagukunda. Avuze ubwa gatatu Petero ararakara ati, ariko Mwami uri kumbariza iki ko ngukunda? Kuki Imana tubaza kenshi ko idukunda? Ngo Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Ariko irimo agira ngo yihane gatatu. Ni ukwihana rero inshuro zingana n'inshuro twacumuye. Tugomba kwihana inshuro zingana n'igihe twacumuye. Ariko aramubwira ngo ragira intama zanjye. Igikomeye rero gikomeye, yamubwiye ngo ukiri umusore warikenyezaga ukajya aho ushaka, ariko numara gusaza unaza gukenyeza. Ashaka kuvuga iki? Ashaka kuvuga ko Petero igihe kizagera kamere ye akayamburwa akambikwa imbaraga, yarangiza ngo akazapfa urupfu rwo kubahisha Imana. Amakuru dufite y'abasesenguzi mu by'amateka avuga ko Petero yapfuye bamubambye, ariko agasaba ko bamucurika kuko ngo yanze gupfa nk'umwami we. Yavuze ati, umwami wanjye yapfuye azira ibyaha byacu, njye nimuncurike, umutwe wanjye ujye hasi amaguru ajye hejuru, kuko njye sindi gupfira abantu. Mu yandi magambo, ko Petero yaje guhabwa imbaraga kuri Pentekote. Ni ukuri dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Izi mbaraga zirakenewe, zo zituma tugira identite, tumenya icyo turi cyo. Petero ntabwo yari afite icyo ari cyo, ariko Umwuka Wera aje, Petero yaravuze ngo ntitwakwiyumanganya. Uwo twabonye niko yajyaga avuga ngo uwo twiboneye tuzashyizwe mu koroni Kristo, niwe tuvuga. Reka rero tubone Yesu bundi bushya, reka tubone Imana kino gihe. Ubu Yesu araboneka, Yesu arahari, kandi aboneka mu buryo bw'Umwuka. Imana iguha umugisha. Reka nkwifurize ko ibyo uzi Imana yaguha imbaraga zo kubishyira mu bikorwa. Ukeneye Umwuka Wera kuruta ibintu byose ujye muri iyi nzira, kuko nta Mwuka Wera ubukristu ntibwemera. Igihe utuma ubukristu bushoboka ngiki, ni uko tugira imbaraga z'Umwuka Wera. Imana iguha umugisha, kandi ukomeze guhagarara mu rukundo rw'Imana, kandi wakira imbaraga ziva ku Mana. Urakoze. Imana iguha umugisha. Inataka moto wako juu yao, hitaji sote tutajazwa, tukipata moto wako ndani yetu. Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa moto. Naomba moto juu ya kwa upendo, na uhitaji moto wako, niwe na bidii nyingi na hodari, juu ya madhabahu takatifu.
mtakatifu na kuwekea moyo wangu juu ya sadaka yangu Mungu, washa moto wangu.